Mwirirwa nka murakora hano. Nize pa ndago ndabikubwira, ndago ndabikubwira. Nimbwira ngo dukoreho iki? Ingwazo zanjye zose zose uraziniye. Mudugudu manzo, mutekano manzo kupa kwa matelefone, manzo kupa kwa matelefone. Zina zile zako ari bure nto zari. Wewe, sawa, ndago nakubwiraga ngo manzo zigurisha ngo nurangiza ngo unyaneze kuri telefone. Muretse, reka manza ngera mu gikoni ndebe yuko mwana te. Uri kuyashira muri telefone icyo. Ange koko nzakora iki? Niki nzakora kongira amazi mu mwuka. Mbe ngira ibigeragezo bya mabuja, ngira n'ibigeragezo byanyu. Niwe njya kugerageza. Mama yewe, yishobora gupfa mama. Mama kasikara, mama kasikara. Dore umwana. Nibyo wagiye kwiga ikibanza. Yewe. Begamira nawe nikoreremo. Ndakubwiye ngo wangiye kwanga kongora. Ariko urugabo rungana naho rwanira n'ibiryo, iyo wiriwe ntiwagiye kurya iyo wariye. Ndakubwiye ngo nawe nakushwanya ngo mve mbere nikoreremo. Uranyishe kubera wewe. Byagenze bite? Ndababwiye ngo Ko twazirebera mu masafuriya, inkwavu ziri mu masafuriya. Kandi papa narakubwira. Uretse yuko wenda ikindi kiba kijiji, ikindi kiba kijiji nuko ari inzoga mwangu. Nuko ari inzoga nzanze mwangu. Nzakora iki? Niki nzakora kugira mu ndeke. Mbere. N'umuyobozi urakubita. Ngenda. Urakubita. Mumufate, mumufate rwose. Umenya yasaze. Muteka. Muteka ndakubizi byo. Ubohe. Uretse manze. Uretse manze njye kwinywera agakoma. Uretse manze njye kunywa agakoma. Igikoma urakinywa kumva. Pa! Ukamubwira iyo ushobora wenda ukite. Mwacyo nzoga tugende. Ugapfa nkana nyine nganye. Iyo ni ipfa inzoga. Mu mwacyo nzoga tugende. Mwacyo nzoga mu mwacyo. Na n'ubundi ndawarara. Niba musa ntabwo yari amafaranga. Ndawarara. Jana mabyo. Ndawarara.